Ko ndi kubona umusore ari uwa danger, ko yafata umukobwa mwiza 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 ashaka? Ko ndi kubona umukobwa atari na mwiza shi. Umukobwa ndi kubona nta n'ibya danger. Umukobwa siko mbona, nta namwemera, ahubwo ari njyewe serious, ntabwo namwemera na ego yanjye no kwiyemera byanjye. Ndavuga ati amuraka no nawe, she's not that beautiful. Ariko ni gute nyine yiyemeje gusezerana n'umukobwa utari mwiza? We mpita mbona ngo yandi ngo izina rye rya nyuma ngo yitwa Ruto. We ndavuga ati okay, Ruto, Ruto nzize, Ruto wa perezida wa Kenya. Oh, umukobwa yitwa Charlene Ruto. Ah, ni umukobwa wa Ruto. Hey, amaboko manda yamanitse, ndavuga ati oh, madam, madam, you're so beautiful, madam, uri byose, madam, niwe ufite nyashi ziruta iz'abandi bose, madam, niwe useka neza biruta abandi bose, madam, niwe muremure uruta abandi bose, madam, niwe uzi ubwenge kurusha abandi bose, madam, niwe wambara neza kurusha abandi bose, madam, uri byose, niwe ufite imico myiza kurusha abandi bose, madam, muri make, madam, uri byose. It is finished. Nta nubwo nivugisha nkaho sinakwemera, ahubwo wowe urarenze. Hehehe hehehe he, urarenze. Ariko ushobora kwibaza kuki story yongera igahita yiva, ihita yirivansinga ngo ararenze, kandi ngiye mu kanya navugaga ngo ntabwo namwemera. Ni igiki kibikubwira? Bishatse kukubwira ngo kugira umuryango mwiza runaka hari ubwiza bikongerera birenze ubwiza ufite. Hey, haleluya! Ni ukuvuga ngo uyu mukobwa ni byose, nta muhungu n'umwe kuri iyi si utakwifuza kumutwara. Of course ni umwana wa president.